Iyi niyo ji nziza yagufasha mu gihe cy'impeshyi, mu gihe cy'izuba, uranywa rwose ukumva ubuyanja buragarutse. Ni ji nziza ushobora gufungura kandi igatubuka, abana bo bayikunda cyane. Ikaze kuri mwese. Yemwe we genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Mbahaye ikaze mwese abakunzi ba Hot 250 TV, nitwa Isabelle Dusengimana. Uyu munsi tugiye gutegura ji wategura wibereye mu rugo. Iraryoha, isa neza kandi ni nziza ku bantu bose, mu kongera ubudahangarwa, mu kongera amaraso, n'ibindi byinshi cyane. Turakenera rero tangawizi. Tangawizi icyo tuzikorera, turagenda dukata duto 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 kugira ngo tuze kubona uko tuzikoresha muri iyi ji. Ndagerageza kwihutisha kugira ngo ntaza kubarambira. Hanyuma nawe niba ufite uburyo ukunda amaji, iyi ji uzayitegure, uzambwira uko wumvise imeze. Tangawizi rero tumaze kuyikatamo duto duto turayishyira ku ruhande, murabibona. Hanyuma dukurikizeho rero inanasi, ubanza kuzikorera isuku ukazironga neza zigacya. Hanyuma rero hano ndi kuyihata, ariko n'ibi bishishwa ntabwo tubijugunya, turibuze kubyifashisha mu gukora ji, kuko nabyo biba birimo umutobe, ntabwo twabijugunya gutyo. Inanasi rero ndakoreshamo inanasi ebyiri n'ikijumba kimwe cya tangawizi gitoya, kugira ngo itaza kuba irimo agasenda kenshi. Hanyuma inanasi maze kuyihata ndayikatakata, hanyuma nkuremo na cya giti cy'imbere ngishyire ku ruhande, nacyo turaza kugikoresha muri ji. Ubwa mbere maze kuyihata nkurikije iya kabiri. Bishobotse wakoresha inanasi ubona ko zihiye neza, nubwo njye nazibonye zasaye, ariko ubonye zihiye neza nyine za zindi za ji, byaba byiza cyane, kuko birakorohera kugira ngo zikamuremo umutobe uryoshye umeze neza cyane. Indi nayo rero bamaze kuyikata, murabona ko inanasi hano zamaze kuboneka. Hanyuma rero iyo inanasi zimaze kuboneka, dukurikizaho beterave. Beterave akaba ari nziza cyane ku bantu bagira ibibazo by'amaraso, akaba ari nziza cyane mu kongera ubudahangarwa. Irakoreshwa cyane mu maji yongera ubudahangarwa. Hanyuma ni na nziza kubera amavitamine ayibamo, n'intungamubiri. Hanyuma rero nayo turayikatakatamo uduce duto duto. Udafite blender wayirapa ukoresheje rap. Hanyuma murabona ko dufite za tangawizi, twagira bya bishishwa by'inanasi tutagomba kujugunya. Dufite inanasi twamaze gukatamo duto duto, tukagira na beterave. Dukoresheje beterave ebyiri turashyira muri blender. Rero duhereye kuri za nanasi uzishyira muri blender, ukongeramo amazi makeya ari buze gutuma ubasha kuzisya. Hanyuma rero ugasya za nanasi nyine ukazisya, ukabona ko zanoze. Sinzi ku muntu udafite blender niba wakoresha nk'agasekuru, nk'isekuru ukazisekura ku buryo zinoga, cyangwa wagenda uzikandakanda, ariko isekuru numva byakunda, kuko icyo dushaka ni ukugira tuze kubonamo wa mutobe wazo, nitunakamura hasigara ibintu by'ibikatsikatsi ariko umutobe twawumazemo. Inanasi rero tumaze kuzisya, turashyira mu isafuriya nini turi buze guteguramo ya ji. Hanyuma murabona ko hano rwose ziba zanoze. Icyo dukurikizaho rero ni ugukorana na za beterave, twongeremo amazi. Ubundi nazo noneho nitumara kongeramo amazi turazisya, turazisya zinoge neza. Udafite blender wakoresha rape, rape irapa neza, ukabona ko beterave nayo imeze nyine nkaho iseye. Turazinogeje rero nazo. Reka wenda mbereke uko biba byifashe, uburyo blender iba iri kuzisya rwose, ukabona ko zanoze ni gutya. Nuko nguko. Iyo rero zimaze kunoga uzimya blender, hanyuma ugafata ya beterave ugashyira muri ya safuriya irimo inanasi. Urabona ko ni amabara aba asa neza cyane. Na ji yacu rero ni ikigaragaza ko iza kuba isa neza. Ndonyuguza n'amazi ya blender kugira ngo hatagira akantu gapfa ubusa. Hanyuma n'ubundi twongeremo amazi ari buze kubyara ya ji. Nakubwiye ngo ni ji itubuka, itubuka rwose ku muntu ukunda amaji cyangwa se ku muntu ufite famiye nini, iji wajya uyitegura.
tumaze rero gushyiramo amazi, murabona ko isafuriya iruzuye, dushyizemo za tangawizi ziri buze kuzanamo agahumuro keza, dushyiremo na bya bishishwa by'inanasi kugira tuze kubitekana n'amaji yasigayemo nyine nayo avemo. Hanyuma rero tumaze kubishyiramo dushyizemo agakombe k'isukari, agakombe kamwe kuko ari beterave n'inanasi byigirira isukari, ntabwo ari ngombwa gushyiramo isukari nyinshi. Kireka ku bantu bakunda wenda amaji aryohereye cyane, ushobora gushyiramo udukombe tubiri. Agakombe kamwe rero karahagije kuko turi buze gukora ji ivamo akabido kamwe ka litiro eshanu n'akandi ka litiro ebyiri. Ubwo ni litiro zingahe? Zirindwi. Mu nanasi ebyiri, beterave ebyiri ndetse na tangawizi n'isukari. Ubwo ku muntu ufite business rero nawe wakira abakiriya, aka kaji kaba ari sawa, gashyize muri firigo rwose kajya kabaramira. Turabivanga neza, hanyuma nitumara kubivanga turakurikizaho gucana, turabanza dupfundikire. Turapfundikira ji yacu mu rwego rwo kugira ngo igirire isuku, ducanire mpaka ubonye ko bibize. Ugenda unyuzamo gutya akamamiyo kugira ngo bivange neza, ya sukari ibe yivanze, bihiye nyine bimeze neza. Tumaze rero kubona byabize, turaza kuzimya umuriro wacu, hanyuma ji tuyitereke ahantu hakonje, tuyireke ihore. Bishobotse wabayiteka nka nimugoroba ukaza kuyiyungurura mu gitondo yahoze neza, urumva yahoze neza, imeze neza cyane. Ubundi ukaza kuyikamura cyangwa se kuyiminina. Iyo rero uri kujya kuyiminina na biriya bishishwa ugenda ubikanda kanda ku buryo tutaza gusigaramo, hataza gusigaramo yaji. Ahangaha rero nari maze kuzimya ndayitereka, irahora bukeye bwaho nuko ngoko imeze. Hano irahoze neza ni bukeye bwaho. Noneho rero ngiye kuyiminina, ngiye kuyiminina nkoresheje utuyunguruzo kugira ngo ibikatsikatsi bisigare mukayunguruzo hejuru, twe turashaka yaje. Turayiminina ukoresha ijage, igikombe, utuyunguruzo, ibyo byose biroroshye kuba wabikoresha. Ariko ufite akanete wakoresha neti ukajya uyikamura, ya neti dukoresha iyo tugiye gukora nka tofu. Hanyuma urabona ko ji ya mbere yuzuye ijage, tugiye kuyimura tuyishyire muri ka kabido ka litiro ebyiri. Tuyisukemo rero mpaka yuzuye, tuyishyiremo mpaka yuzuye. Hanyuma dukomeze rero tuminine n'iyindi ji kugira ngo twuzuze na ka kabido kandi ka litiro eshanu. Kugira ngo tuminine na ka kandi ka litiro eshanu. Urabona ko hano rwose ndi kuyiminina. Yes. Nayo rero iyo umaze kuyiminina ukurikizaho ushyira muri ka kabido kandi. Urabona ko rwose ni ibintu bidatinda, ni ibintu bidasaba umwanya munini cyane. Wibereye mu rugo wakwitegurira ji iryoshye imeze neza, kandi ukaba wizeye ko nta bindi binyabutabire byongewemo, ari ji nyine y'umwimerere. Hano rero tuyirayisutse, tugiye noneho kuyinywa twumve uko imeze. Ngiji yacu twamaze gutegura, abakunda ikonje ubwo no gushyira muri firigo, abakunda kuyinywa idakonjesheje anaha wayinywa kuko yaraye, irahoze imeze neza cyane. Hanyuma rero reka turyoherwe. Umuhungu wanjye uyu munsi yavuze ngo uyu munsi niwe utwumvira uko ino ji imeze. Reka tumuhe umwanya rero atwumvire uko imeze. Njye no guhoza unduye numva uri kurira. Mwakoze cyane, mukore subscribe niba mutarayikora. Mbifurije kugira ubuzima bwiza. Bye bye. Yemwe we gendaho turatsinze. 250 nukuri ndabemeye.